Amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera Karori wari usanzwe akora akazi ko kudoda inkweto mu mujyi wa Kigali hazwi nka kazi ni kazi wasanzwe mu murenge wa Gitega mu kagari ka Kabeza muri ruhurura igabanya umurenge wa Kimisagara n'uyu murenge wa Gitega yamaze kuva kuri isi ya Rurema yamenyekanye mu gitondo cyo kuri wa gatandatu tariki 20 z'ukwa mbere 2024 aho abaturage baganiriye natwe bavuga ko bamubonye mu rukerera bagahita bahuruza inzego z'umutekano ndetse n'iz'ubuyobozi bakanashimangira ko bashenguwe n'urupfu rwa nyakwigendera. Nitwa Niyomugabo Jean Claude uri muranzominga neza. Uyu muntu witabye Imana ndamuzi ariko akazi yakoraga yakoreraga mu mujyi no mu korodoniye yadoderaga kazi ni kazi. Kwitaba Imana ni ibintu bibaho byatubabaje n'ukuri. Tubimenye mu gitondo nabwo duhurujwe n'abantu bahaturiye kuko bari babyutse asanga uriya muntu yaguyemo ara muri masa bitu kubona ko yahanyuze akabirinduka akagwamo ni inzira mbi iki cyane ni inzira mbi cyo dusaba ubuyobozi nuko bwadufasha ino nzira ahantu hagakorwa kuko urabona ko habangamye n'umuntu ushatse kuhanyura wese urabona ko ahaburira ubuzima aba nari mvuye muri siporo mu gitondo hagana mu masambiri mbona abantu benshi bahagaze munsi y'urugo njya kureba sanga hari umuntu waguye muri ruhurura yapfuye sibye ko ntamenye icyamwishe nagerageje kubaza ariko mu bari bahari nta wabashije kumenya icyamwishe uyu muntu ntago nari muzi nagerageje no kubaza abantu bari bahari ko hari uwaba muzi bose bambwira ko nta muntu umuzi muri bo bishobora kuba byabaye nko mu masaha ya saa ine ashira saa tanu mu kureba kwanjye nabonye asa nk'aho ari nk'umuntu waba yari yanyoye akayoga hanyuma wenda akaba yadandabira nageze kuri borudire akaba yagwa muri ruhurura akubita wenda n'umutwe kwibuye nibyo naketse aya makuru yaje kongera gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega Mugambira Etienne aho avuga ko batari basanzwe bazi imyirondoro ya nyakwigendera bagiye kuyishaka bityo akaba yashyingurwa umuturage witabye Imana bikeka ko ashobora kuba yari yanyoye inzoga yaje kwambuka muri mazi hanyuma bikamunanira akaba akituramo bikamuviramo urupfu yari asanzwe rero azwi kuko abaturage batanze ubuhamya yuko yari asanzwe anywa inzoga nyinshi cyane bishobora kuba ari byo byatumye akora iriya mpanuka yamuviriyemo urupfu turacyashakisha umwirondoro we ntabwo tutari twawubona gusa ku makuru twabonye ni uko yari afite aho yakoreraga imirimo y'ubudozi bw'inkweto yakoreraga muri kazi ni kazi akora umwuga w'ubudozi bw'inkweto niho tugiye kugomba gushakira amakuru abaturage bavuga ko kuri iyi ruhurura yamaze igabanya umurenge wa Kimisagara na Gitega yombi mu karere ka Nyarugenge hasanzwe hagaragara ikibazo cy'umutekano muke bagasaba ko hakagombye gukazwa ingamba z'umutekano ngo kuko ashobora kuba yishwe n'abagizi ba nabi bakamujugunya muri iyi ruhurura mu rwego rwo kuyobya uburari ari nacyo bacingiye basaba ko hakagombye gukorwa iperereza ry'imbitsi ubwo twakubukaga ha imodoka ya polisi yari imaze gutwara umurambo wa nyakwigendera mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha rwari rugikomeje iperereza kugira ngo hamenyekane icyaba cyahitanye nyakwigendera BTN TV mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi ndara nsimbaguri ku mutima nkarota wa muntu wanje ari wuyirimo nkabyuka nkaza nkayipfundura nkareba nkabona na muntu urimo ndara ndeba gucya ngenda mu nzu bukanyeraho kubera ubwoba kubera isanduka wa kane w'iki cyumweru turi ku musozo nibwo uyu mukecuru yumvikanye mu itangazamakuru agaragaza imbogamizi atewe no kuba amaranye iminsi igera kuri itatu isanduku mu nzu ye ndetse iri kumwe n'umusaraba iyi sanduku ikaba yari iteganyijwe gushyingurwamo umuhungu we dore ko ngo nawe hari hashize iminsi igera kuri itatu mubitse ko yitabye Imana ariko nyuma yaho akaza kuzuka uyu mukecuru akaba yarasabaga inzego z'ubuyobozi zari zamufashije kubona iyi sanduku kuba bagaruka bakayitwara dore ko ngo yari yateje umwuka mubi muri uru rugo mandarana n'isanduka njyewe nanjye ntago ntuje ingamizi abana nibo bandrazaga none bararara mu gasozi ubwo ngubwo rero narayemo njyenyine kubera gutinya isanduka abana bitu mukobwa w'imyaka 16 avaga mu namugitondo yahageze ngo mereze imyenda yanjye hanze ngo njye ku ishuri ngo me namaze nkarabira hanze n'amavuta ngo ntago nzayigeramo nuko byagize gute
ngo yavuyemo none nkavuga nange rero iyi nzu nange ndayihunga nange nje kureba iyo ncumbika ndifuza ko bankurira isanduka mu nzu nkagira umutekano none ari nsandwe mfite nkishakira imibereho n'abana banje bazaga bakamfasha bagateka uyu mukecuru ubwo yatugezagaho iki kibazo twari twavugishije inzego z'ubuyobozi zari zagize uruhare mu guteranya amafaranga yo kugura iyi sanduku maze batubwira ko nyuma yuko bumvise ko umuhungu we ngo yazutse bari bukora ibishoboka byose iyi sanduku ntirare muri uru rugo ibi byabaye nk'uko bari babitangarije itangazamakuru kuri ubu abagize umuryango w'uyu mukecuru bakavuga ko ngo amahoro yongeye kugaruka mu rugo bitewe n'uko ngo iyi sanduku bayihakuye bityo bakaboneraho gushimira inzego z'ubuyobozi ndetse n'itangazamakuru muri rusange Badakire nk'ishimwe ry'Imana kuko Imana yakoze buriya yaribangamiye uriya musheke wanjye bangamiye n'abana n'ubundi kuko nabararaga mu gasozi ariko nanone n'ubuyobozi nyine nabwo twabushimira bari bwakoze ubwitange bwo kugira ngo n'ubutabazi nyine bari badukoreye buriya n'ubutabazi nyine bwo kuba n'ubufasha bari badukoreye bwo kudufasha mu bibazo byari bibayeho nyine ariko turashima Imana ko umuntu n'ubundi yarahembutse akaba ari muzima n'ibyo ngibyo bikaba bivuye mu nzira abana bagarutse mu rugo turashimira itangazamakuru abayobozi badukoreye isanduku ikaba yavuye mu rugo rwose barakoze abayobozi bacu Imana ibahe umugisha Kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru abana b'uyu mukecuru bari baravuye mu rugo ngo bari bamaze kugaruka aho mu gihe uyu muhungu we nubwo yabashije kuzuka nk'uko abaturage babitangaza uburwayi bwe bukaba bukomeje dore ko ngo akomeje kwivuza ndetse ngo n'abagize uruhare mu kumukubita bakomeje gukurikiranwa n'inzego zibishinzwe Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Nabaturage bo mu mirenge itandukanye igize akarere ka Rutsuru bavuga ko ngo bangikijwe no kuba mavu rusange begerejwe guhashize igihe kirekire nta maza yarangwamo kibazo cy'uyu mugezi cy'aya mazi leta yari yaduhaye byageze aho haboneka imbogamizi z'ibyuma bimwe birapfa wayavomeshaga abwira abayobozi bo hejuru ku mazi gahagaze ariko turategeza ko amazi baza bo yakore turahiba rwose nigo byageze aho ngaho abakozi abo bakozi bayashinzwe bazana n'umukozi wa karere bari kumwereka kuberako mbere bya mbese bite nuko amazi gajya gari kwirwa bari kwimena barahageraga bagafotora nabo amafoto bakambira ngo bari kugohereza kuberako ninjye wahavomeshaga ariko ngo nabatanga amakuru ngo nabibereka kandi n'abaturage babaga bari kurama amazi gari kwirwa gari kwimena ubwo byageze ngo abakozi bakarere nibwo ari kumwe nabo bakozi baraza barebye uko bimeze bahita bafata konteri mbese bino byuma byose byari birimo bahita babitwara ubwo basiga bimeze gutya n'amazi bahita bayafunga ngange mukecuru simbona amazi yo ndabanyakana ninginga sinyabona ndayarara nutwo wabonye twuvuye gufunguza kurariraho kandi udufite ubwo abana bakarara barira bugacha bwacha mu gitondo ugafata ikiduku kajya hehe muri ruhuru bureka nto ruhari kigega nacyo twaba tuyabuze abayifitiye ubushobozi bakakinnya no hejuru abana bakagira gute tukadaha ibiziba nuko nyine mbese akabyo tunywa none ngamwe tubonye muri abanyamakuru mutuvugire rwose tubwire no kunduko mwaturengera tubona amazi gacu ngo twe dufite mbere bakomeze bavuga ko ngo bangikijwe nuko bashobora kuzarwa indwara zikomoka ku mwanda ngo bitewe nuko bamwe muri bo ngo basigaye bavoma mu bishanga dusigaye tuvoma mu bishanga no mu bitega amazi mabi cyane garimo za mikrobe garimo inzoka kandi ugasanga abaturage binaha ntago bazi ibintu byo guteka amazi ngo bamanze bayateka wenda za mikrobe zipfe hari abana basanga amazi mu nzu bagapfa kunywa gataratekwa ugasanga ugabateye inzoka ugasanga bakuriho kugira ubuzima bubi undi natwe nizo mbogamizi dufite kubera ko tunywa amazi muri make atemba na mu makano garaga kera ariko noneho ndago gakurerwa gisuku bihagije bikadutera inzoka abana bakarwara mbese bakarwara kureka tukabajyana kwa muganga rikanga nyine nanone kandi bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zabakuru ubuvugizi ngo aya mavomo akongera gukora muri ngitangazamakuru madukuru ubuvugizi bitewe n'uko abaturage bahano twebwe twatuye turi kunywa amazi y'ibitega iyo mu bishanga n'udukano twari duhari twarazi ibyo bitewe n'uko abaturage bari batuye bagiye mu midugudu none twagira ngo mudukore ubuvugizi
aya marobine yacu yo mu kagari ka Kero Murenge wa Kivu makare karutiro gongere gakorwe abaturage babona amazi barwanya umwanda bagira isuku iboneye. BTN TV yagerageje kuvugisha umugaragu wa Marie Chantal umuyobozi w'akarere ka Rutsiro wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage n'ibyadushobokera gusa mu gihe azagiye icyo bivugaho cyangwa babikoraho tuzabibatangariza mu makuru ya chata. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro.